Ladies and gentlemen, put your hands together for Inyirijito Clema. Vero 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 vi chama kamase matu ki para marate se kamakata ji makasamburu terefe kina para stambi kanaka he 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 reka mbabwire ukuntu nagiye gutereta bwa mbere. Nagiye gutereta umukobwa witwaga Mukarujanga. Uwo mukobwa mbabwire yagiraga amahane. Nyinjiri wabo ati uje gukora iki? Terega Mukarujanga jyewe ndagukunda. Ndagukunda kunda kandi buri munsi. Kandi kubera gataye kawe keza. Yewe Mukarujanga ndagukunda, yewe Mukarujanga ndagukunda. Banzi baganye ati rahira, rahira, rahira kwite kuzamora hafe. Rahira, rahira, rahira kutaza nsiganje nyine. Nije wangu siga nesubona nago sega oya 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 mama SM girubo nabishoboka oya oya mama nukuri sinabikora oya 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 na nabigerageje sinabishobora oya oya mama nukuri byemere eh byemere ah byemere byemere atireka mbyemere kuko nanjye I'm into you. Will you love me every day? Zanzu mbesha nasara niniba mbesha imana imane nangwe hose boshi cyaha abatabizi barenga bane wowe Zubeda wahebuje abandi bose muborangoreza habo unkonda nkuko nifuza gukundwa ni wowe nyigiro ry'umubiri wanjye naho naboremende byose Zubeda ngufite nacyo naba kw'amashyi kuri njyewe hala hala Yo guys, ni Inyirijito Clema nagira ngo mbabwire ko indirimbo yanjye ya mbere yasohotse y'Inyirijito yitwa Ntagukoranaho iri kuri platform zose zicuruza umuziki munarebe link hano hasi munshyigikire guys, I love you so much. Murakoze byatare. Narimba kumbuye rero. Aha. Ejo bundi rero nibwo narimbonye ko buriya abakobwa ndabakunda pe nubwo mbatinya mu gakeya. Ariko abakobwa utumye nibagirwa ibintu nari ngiye kuvuga kandi ariko ndagukunda nawe nukureka nkubwiza ukuri buriya abakobwa nari ndi kwitegereza ejo bundi ukuntu ibintu bakora byose baba babyitayeho ejo bundi navanye n'umukobwa gukoresha inzara avuye gukoresha inzara turataha twari tuvuye hariya ku gisimenti tugezeyo mureke mbabwire se tugezeyo umukobwa abakoze impanuka ari kuri moto akimara kuyikoraho kugira ngo abyuke areba ko hari ikintu yabaye yabyutse areba za nzara zingizara zanjye ngo mana yanjye ndavuga ubu inzara nizo zikubabaje aravuga ati ahubwo reka ndebe ko zitavuyemo cyakora tugiye kureba dusanga ntago zavuyemo zose havuyemo rumwe urundi asigara rwambaye zari Air Force ya mine ubwo noneho baramubwira ati kandi sha iyo havuyemo rumwe ubwo bugiye gupfa simubizi noneho ubwo ngubwo aravuga ati sha ubuse ko runavuyemo kandi zari zifunze hirya abaturutse abamama hari abamama rero baba batazi kureba niba zifunze cyangwa zidafunze apfa kwandika message kuri WhatsApp akayohereza ntiyarebye ko zifunze cyangwa zifunguye akazategereza message kigenda reka reka reka
akaza akambwira ako se mwana wa ko Kamari yanze kunsubiza byagenze gute ariko surabona message yaragiye cyagenze gute se internet zawe zari zifunze yamaye no mita nibuka abandi ba mama bo ntago bajye bazifunga bahera ku wa mbere bakageza ku ndi wa mbere zifunguye hari umumama ejo bundi nabwiye ntari ko wakwihanganye ukazifunga byibuze n'iminota 2 aravuga ati mwana wa niyo nazifunga umunota umwe gusa uhatangira kubona zashotse hano rwose zitangira kumana ya ndavuga ni se mwoka byaramwe twari turi hehe ubwo twari turi hano Saint Famille hano mu mujyi urareba ikintu hamanuka ubwo noneho ndamubwira ni se nutazifunga hano uri hagarika hehe reba hano haranashoka aravuga ati mwana wa nta muntu uri bumenye ko ndi kwihagarika ariko sinazifunga nurabigenza ute se niba kubona uri kwihagarika bareta bagufunga batereka atereka ni yaranje nta muntu uri bubimenye ngiye kubona mbonageza atya ha ndavuga ntaho ngaho byo nta muntu uri bumenye kuri kwihagarika bahora gitsinze uzi ikibazo twagize yarari kwihagarika kuri kaburimbo ziba zirashotse rero murareba hari apeyaje ziramanuka hafi ya feruje mamu ziko hari abapolisi ziba zigeze kuri ba bapolisi babarazihagaritse numujinya mwinshi cyane bati nindu ziragiye ko twavuze ko bagomba kuzorera mu biraro kaka biti hafi mba kubitire hano nge wenda gokonda ye nange ndabakunda murakoze harakarimbo kamwe ngiye kubaririmbira nka eta nitahira ngiye kubaririmbira indirimbo ivuga ngo ibi bintu ntibizakubeho sibyo ibi bintu ntibizakubeho nokore ibi bintu ntibizakubeho yeah ubu mumbona kera nari idaje natinyaga guhobera abakobwa noneho byagera kuri bya bindi byakabiza uko kwitamaye nitoka shitani mano bendende umunsi club nabagamo kwishuri jya gusura iyindi club tugezeyo dusanga insuhuza nyigezweho niyambi mwa ndavuga nti akimbwa karashobotse ngiye gusubira inyuma abari banzi baba baramfashe bati kavuna umuheto uyu munsi turakureba ndavugana po reka nishyire makanyabugabo ndagenda wa mukobwa ndamuhobera ngiye kumuha kabezo kubera ubwoba nari mfite bwinshi aho kugira ngo mvuge ngo mwa naravuze ngo yeah ibi bintu ntibizakubeho turirimbana ko ngako we ibi bintu ntibizakubeho ibi bintu ntibizakubeho ibi bintu ntibizakubeho yo ntibizakubeho ibi bintu ntibizakubeho ibya kabiri mwese murabizi ibintu byo gukoresha WhatsApp byaje ejo bundi bamwe na bamwe bigenda binaducanga sinari nzi kushobora kwandikira umuntu ijambo wajya kuryohereza ugasanga iryo washakaga si iryo wohereje ugashiduka wohereje amafuti ese ibyo bintu byababayeho ndababaza byababayeho wowe uri umuhanga jyewe rero sheri wanjye yigeze kumbaza ngo urihe
ngiye kumusubiza nte ubu nibereye homo nciduka namusubije nti ubu ninereye homo ibi bintu ntibizakubeho ibi bintu ibi bintu ibi bintu ibi bintu ibi bintu ntibizakubeho ibi bintu ntibizakubeho amashime cyane kuri Clemento murakoze cyane Kinga, hoy en día ni a nunca. Kinga, hoy en día ni a nunca.